Wigira gutya, wigira gutya, utabizi. Yari yakuboshe, wari wanyweye urumogi, wari Ahubwo wanyweye. Hagiye gucya rero. Banza ucaginge muzehe, caginga. Nzova banza Hagiye nkwibuye. gucya. Nzova banza Hanyuma nkwibuye. indirimbo mw'ibi inkweto n'ipantaro. Ariko se wowe Ntabwo nari wari bimwibye. urimo ufite ibyishimo, uri Manibu. Ngo kwe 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 kwe, ngo aragiso, Umva. ngo aragiso, ngo aragiso. Vuba nyine. Dr. M yarambwiye ngo amafaranga ari buguhe yose uyafate. Arambwira ati: "Please, imyenda iri bukoreshe muri video ni iyawe." Ninde wabikubwiye? Dr. M. Nose yari iya Dr M? Si projet ya Dr. M na Nusa na Servizo. Oya, iyo ni projet ya wa mujinga. Toka we satani, ndabinge, ndakwiyamye. Satani. Ndakwiyamye. Niyo Iriya mpamvu ndirimbo ntabwo imbwa nigeze ni imbwa, nyikoramo. niyo ingurube niyo Wowe uri wayo ipusi. ingurube niyo Wowe uri wayoza ipusi, yongeye wowe. kivuruguta. Wowe uri ipusi. Wambaye imyenda Ugiye kujya myiza. bya bya kera byararangiye, man. Isura yawe ntirabura. Ubireke jita, wibirakariramo. Oya, ntabwo Kongera kwaka kabisa. Niba Kandi ndimbwa, uri ipusi. Twari dusigaye dukora akazi neza ka boss kadapfuye. None ndimbwa wapusi we. Oya, ubaye imbwa ugize amahirwe. Mbabwire. Buriya n'imbwa ibaho Kamubwize neza ukuri. kuruta umuntu. Oya. Bafata indirimbo yawe bakayishima. Imbwa ntabwo iba neza Niga- kuruta Bakajya muri collabo nawe. Ahubwo reka dukomeze. Imbwa zibaho neza mu gihe nza abantu bari harimo no kutajya muri kujya mu imbwa. Ahubwo Nta nubwo urajya mu ndege. Urajya muri Libya. Mureke twumve nuzo. Yayifashe. Dr Serivisi we ntabwo iri. Nanaje nanabyambaye kugira ngo nkureho. Oya, wowe ngura uhamagaye n'ibiwahwaye. Ko umuntu watse. Allo, fata telefone wegereze hariya kwako. Bimeze bite, Dr Dr. M? Emma, Dr. Emma, ni inzobe ugusuhuza. Uramusuhuza iki wowe? Bandi Wego. nibakwanya. Oya, ceceka rero tumubaze. Niko wewe warifashe iyi ndirimbo yindujije gutya. Wagurishije indirimbo y'umuhanzi. Indirimbo ya Gitafu wayitanze kuri angahe aho ngaho gutya? Gitafu mumbarize. We yanyishyuye angahe kwanza mbere ya byose? Nyamabo, kuriya nzovu yari yayikoze. Ko yasigaye. Wari ikigo kimwana, Nyamabo. Gitsindagiramo indani. Nzovu, ndabikorewe. Haranyerera. Gitafu yansigayemo 50,000 atanyishyuye. 50,000. Ah we mu Dr. M, have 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 have. Itonde we, bihwahwanye, itonde. Itonde banza. Wakoze indirimbo. Asaba bari kwitonda. None se Dr M, Oya. Twumva nyine wowe uramusuhuza. Nta deni ngurimo ry'amafaranga. Iyo umuntu akoze amakosa nawe ukora ayandi. 50 utanyishyuye ugomba kunyishyura. Oya. Katwumva, ariko wowe tuza, bari kumubaza. Turi ku kibazo cy'imyenda mwatiye, akavuga ngo warayimuhaye. Imyenda mwatiye, akavuga ngo warayimuhaye. Imyenda yari iyawe. Narayimuhaye njyewe, namuhaye iyo myenda, namuhaye imyenda njyewe. Imyenda ni iyande? Buretse gato, ndamubaza. Ahubwo yakoze amakosa. Ahubwo ibaza umuntu baramubwiye ati: "Wowe bagiye kuguhereza amafaranga arenga 400,000." Aha murahamagara mu mbura yambaye nangaye. Babyumvikanyeho, urumva? Buretse gato. Uretse ndangize. Babyumvikanyeho, noneho barajya bamukodeshereza imyenda, barayimuhaye, buri kimwe cyose, video irakoze. Arangije arampamagara, ngira ngo ni blague, kwa kundi blague nyine agira, blague tu ku ruhande nyine. Arambwira ati: "Man, iyi myenda ngo nayikunze, Imana ngo mwumvire ko nari buyimusubize." Ndamubwira ati: Umujura. Muhamagara nawe yumva. Buretse. Yego. Uretse nawe yumva. Ndamubwira ati: "Serivisi zita." Arambwira ati ngo iyo myenda ngo yayikunze, man. Umujura. Ahita avuga ati: "Man, narayikodesheje." Oya, naje kuyisiga ngo yaje kuyijyana atanamubwiye, man, ibaze. N'ingofero. Buretse gato, ingofero. N'ingofero n'inkweto. Ariko mutwaye mu Oya. Inkweto ni imeze nk'inguri y'insina. Oya, ni iya Serivizo. Uretse, none se Dr M, ko tuzi ko n'iyo umugeni yakodesheje imyenda mu mujyi, umudekorateri waje mu bukwe bamara bahita biyambura imyenda akayisubizayo, kuki uyu nguyu we atahise yambura iyo myenda ngo afate yari yambaye, uwo muhanzi wari wamukodesha afate ibyo bintu abisubizeyo? Dore ukuntu byagenze: arayimwatse, arangije asanga yuriye akamoto. Bakiri kuri scène. Kumva arambwira ati: "Iyo myenda, iyo myenda, iyo myenda." Ahita asigaye arwaye no kumutuka, aramubwira ati: "Toka, iyi myenda ntayo nagusubiza." Afata akamoto ari. None Dr M, gato. mu bantu wakoreye indirimbo nanjye ndimo, sibyo? Ko nzi ko aragitosa mwayikoze mukayikora mbabwira ko nta n'indirimbo irimo, mukambwira ngo izahitinga, izagera kure, none yageze kure, nibyo koko? Ko wafashe igihangano cy'umuhanzi ukakigurisha kandi uzi ko uyu muhanzi wakimukoreye ugishaka, ubishaka? Wagiye kujya serivisi utubundi wowe. Serivisi yaje muri iyi projet gute? Reka musubize, uretse gato yabaye, uretse gato. Katwumve, yego. Igihangano kiba ari icya producer. Turajya Ni jye kuri- Igihangano ari icya producer. Yaje aje kundeba, manza wumve. Turajya kuri RIB sha. Yaje aje kundeba, manza unyumve Wakoze neza. amakosa. Oya, ni amakosa. Mwe muretse. Uri umujura. Reka reka. Cyandikisha kuri Arandega, mureke. Dore ikosa rya mbere ry'itafu wakoze. Nta kosa nakoze. Dr M, ukorera ndirimbo waramwishyuye? Icyo ni icya mbere. Namwishyuye. Yarakwishyuye, Dr M? Wanyishyuye amafaranga angahe? Yavugira aho ngaho. Angahe? Vuga wakurenganura. Umva, Dr M. Wanyishyuye angahe? Buretse gato. Yavuga nyine amwishyura Buretse angahe gato. kukubaza. Uretse tuganire. Wishyura angahe mukorana gitosa? Umva gato twumvikane, please. Wakoreye Dr. ubuntu M, abonye ihiti buretse gato. yitinze. Dr. M na ba Dore Ngoma yarabariye ngo niwe yabura kurya Uwakoze wese. indirimbo nuwo bita Wanyishyuye amafaranga angahe? Wamwishyura angahe ku cyo Buretse gihangano? gato tuganire. Ni amafaranga naguhaye 80,000. Ugatsindwa n'Imana yo mu ijuru. Nawe ugatsindwa n'Imana. Ariko Dr. M, urebe Dr. M, wowe ntabwo umuzi. Arimo aranwanywanya. Wibuka ko twabanye mu ishami, wakina kate burundu. Niba uri kubeshya Kujya uzana ibintu byo We Dr. M, ibi bintu rero turajya kuri RIB, nawe uzabizamo. Nyakwigendera. Ni abantu batatu wagurishije indirimbo utabera uburenganzira, yego. Buretse gatoya. 50,000 wanze kunyishyura. Umugoryi wakoze nuko wagiye muri video ukaririmba. We yarambwiye ngo Wowe wagiye muri video y'abandi utayizi. Wagiye muri video. Wigiraga gutya, wigiraga gutya. Wari washishikaye nk'ibyo by'amabyi. Ama Dr. M Ashishikajwe bambwiye ngo Cyajya guhamagara. Dr. M ahubwo bamenye imyenda yanjye. Imyenda niyo yagize baguha. N'amafaranga bampaye. Dr. M we. Barimo kuza babuze. Dr. M. Apu, umva nkubwire we, indirimbo igize abasabu 200,000. Mumende inkweto n'inkweto bamutanye kunyegera abasazi. Ariko gita niyo mvuga ngo Ibyo wakorerwa kuri iyo myenda. Ni imyenda. N'inkweto n'imihembo bambwe ati urajya inkweto. Amasezerano arahari. Ingofero ni iyanjye. Jita. Ni amasezerano bafitanye. Jita iyo ndirimbo Ihangane. kuzima. Umva Dr. M. Reka vamu, zana twikoreshe. Umva Dr. M. Kukupa, kupa, kupa, kupa. Gitava ahubwo uzamureka kwishyura iriya ndirimbo ni iyawe. Kupa hano bo bose Indirimbo yarangiye bagutse. Umva Dr. M. Wo izo cyashura zawe sha. Twese mwese muri marine. Indirimbo. Mwese ari Serivizo, Ni ari bo. Jitafu, ari uriya, mwese mwashyize mu gatebo kamwe. Ntabwo uriya byagombye kujya hanze. Yes, ahubwo reka bivuge Dr. M. Ariko Umujura. nanone dusubire Na inyuma. Serivizo Yahaye ikintu utagira nawe ari kuri we, nawe kwereka uburenganzira. Uyarenze kuba ari umugabo ni stupid. Indirimbo ni iyiwe. Njyewe ufite ingingo indengera. Iyiwe. Ah, indirimbo ni Indirimbo iyanjye. yibarekere. B. Yari yishimye, Nanze yari yishimye, yari yishimye, amuhaye inkuru, yari yishimye. Nyamabo ubwiza ukuri. Yego. Muri inyuma. Niba bafite ubwenge. Indirimbo iragitosa. Indirimbo Tunayireke barayikuriye. Indirimbo yiwe simbizi. Ubwo iri bw'ubujura ku macana bwabo. menshi. Uwitwa Mozibiti ntabwo indirimbo yari yaparodinze. Si ubujura bwabo. Siragituze. Erega Jitafu yagiye mu bintu atabizi. Nabyo nzi. Kandi atabizi ntabwo agashaka kumufatirana. Yego. Jitafu ukajya mu Iyi yayo nayo. Jitafu, iyo myenda uyirarana, uyirirwemo, Barayikubita ko uyijyane muri wese z'ibiti, wabyumvishe? None kugira ngo unemere uze kuyikuruzamo. Kugira ngo ubyemere, reka nicare hasi noneho. Uyikuruzemo. Uraseka tureba. Yego, yikuruzemo kuko Iyanjye. ni iyawe. Kado yanjye. Ikajya yawe. N'igikandara Sha, n'agasa ujya n'igikandara Ni iyawe. n'iki gikandara ntuzabibashe. Inkinde yibye Serivizo. Ntabwo nibwo umujura njye. Oya, inde nakano karimo, nako Ibi karimo. ni ibyanjye, nigura ibi byo Ako hejuru. kako ndaguha 1000 Ntacyo. kugira ngo muhite murangiza. Akahe ubwo ndaguha 2000. Reka, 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 reka. Noheli yishimye, Noheli wamunejeje. Namushimira, arimo kubabara. Erega no kubona Noheli, urabona wamujyanye hirya. First of Ariko all, rero ukuntu bimeze, Serivisi. muzaregane. Oya, bose ari Wowe. Dr. M ni umujura. Azakurega. Yes, nanjye. Urege Dr. Dr. M. Nawe arege Serivisi. Ariko manipo abantu bose ni amabandi. Siraje. Ari uyu nibanire na Dr. M nibande. Gusa nanone mama Ntabwo ari ntabwo nabavugira. Hano harimo ikosa rikomeye mu Ikosa ni Dr. M kandi byose oh, ni biri ntabwo hejuru. ari we. We warajya umera nk'ikiyongoyongo mu ndirimbo ngo kwe kwe, umera nk'ikiyongoyongo nk'imbwa iri kunywa mu mutwe ngo kwe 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 kwe. Bari bakuroze se? Reka wari nkwereke. waroze? Munyemerere. Wari waroze? Igihangano. Wenda Igihangano. Reka nze nanjye leta buriya Hariya inzovu. Mbwira, bari bakuroze? Buretse gato hano, reka Wari tuganire warozwe? mu masegonda make cyane. Jyana bora wawe. Mu masegonda make cyane. Dukuri kw'Imana ngiye kumena Wegera umugore wawe. Manipo, ngiye kubivuga bya nyabyo, urumva? Ongeza hano kuri kamera. Njyewe nagiye kumva ari nimugoroba, ukuri kw'Imana na MTN zabisobanura. Dr. M arambwira ati: "Jitafu, kuzi uko ya ndirimbo yawe twarangije projet." Arambwira ati: "N'izi ikibazo cy'amafaranga." Ati: "Njyewe twabirangije." Urumva, arambwira ati muri video, ariko mugira ubusambo mwabitsambo mwe. Kuba twabirwangegera we bituzuye. Inyama. Cyakoze nzovu ari Wagira ngo ntabwo mujya mwihahira. Wango ariyemera inzara ikamwica. Njye ndi umuntu w'umugabo mana, imyaka ngezemo ntabwo njyewe Nta mugabo ukurimo. narihaye mwana nyamawundo. Nagiye i Musanze njya narihaye nkuca mu mwobo. Sibyo? So igihe ari cyo ni uko Dr. M ari we munyamakosa. Niryo kugwe byose azabibazwa. Ubundi indirimbo iyo yakozwe muri production Urayandikisha isohoka ari indirimbo. RGB. Ibyo ntabwo ari ikibazo. Indirimbo aba ari iy'umuntu. Oya. Yego, ikibazo ni Dr. M. Ariko nawe bamukoreye fofuru, ubyibuke, nta n'ikicumi yatanze. Ure mama wambya manibu, iriya ndirimbo narayishyuye. Narayishyuye. Reka nkubaze. Arakubaza ngo nange ngo 80. Tuba twiraburiza, oya. Wishyuye angahe? Nayishyuye 80,000. Ni Ibrahim arabeshya. Okay, ntacyo, 80. None wowe urimo uramurwanya. Yayinkoreye. Ukakuryanya hirya. Yamukoreye. Mbere. Yamukoreye iyo ndirimbo, nanjye nkorera yayindi. Iriya ndirimbo ndayikoreye. Yadukoreye ku buntu twese. Toka toka wa mbobo. Okay, twereke momo. Ehe. Mama ni ibiki? Bazabikoza muri MTN. Mobile money. Wishyuye cash. Niba barabisibye n'ubundi barabigarura. Ikibazo si G-Taff, ikibazo ni Dr. M. Nyine bari Nawe uko biri kose, wishyuye Dr. kuri M momo. Ndamukarabye. Mwese mwarabanye mageragere, ntabwo najya mu byanyu muri amabandi. Umuntu ageze imageragere sinajya mu bye. Amabandi se wose nuri umusikama. Mbirimo. Cya kibazo. Njye mbirimo. Cya kibazo waguze i Ariko urashaka ko bagitwara, urashaka ko umuvunyi aza kukibarura. Atangiye kukuririra. Urore mupfa G-Taff. Uyu nguyu kuva kera. Oya, Noheli aragerageza kubaransinga nawe. None G-Taff mbabura umbwire Noheli. ko mwari mubanye neza. Niba umuhanzi yaragiye mu ndirimbo We niba arakora indirimbo ku buntu, bamwambika imyenda ku buntu, bamuroze. Nyine urumva Batamwishyura. Araroza se. Amasezerano ubundi Nta masezerano make dufitanye. We wapfuye kujya mu ndirimbo nta Kayibaze nyine. Barambwiye ngo imyenda turi buguhe nicyo gihembo tuguhaye utahire, ndagenda ndikubita, ndakubita, ndakubita. None indirimbo yawe agaciro wayihaye ni akahe? Baranyibye, ndabyemera, nabaranyibye. Reba gukorera imyenda muri clip. Kayibaze nyine. Indirimbo izinjiza miliyari. None mo kunyigiraho umusazi. Ahubwo wereka ndaje duhangane G-Taff wowe. mbabura umbwire baguye Sibyo. gute imyenda? Ni ukuri kw'Imana. Niba guha byibura 100,000 ukajya kubyigurira. Sirivizo niwe birimo kuza kugahirimo Iyi ngiyi gushima. ntabwo yarenza veni. Buretse gato, buretse. Ipantaro Buretse ni gato. ipantaro ni veni. Yazambwira ukuntu ajya Ishati cumi na kunyiba bitanu, akajya muri Inkweto projet atamamagaye. Inkweto ni Oya, senkani. Silvizo nta kosa afite, producer we ni umukosa. Ndamukarabye. Yaragiye afata indirimbo. Yes. Batayimuhaye. Reba rakamanibu Sirivizo we ashobora kuba yarishyuye iki. None G-Taff Yeah, kuko yanishyuye Dr. M. Yamuhaye amafaranga menshi, ni ukuri tw'Imana. Hano bakari mu 400 baguhaye. Nayo bampaye. Nta mafaranga bampaye. 70. Muzaze mbereka inzabamo. Ntabwo ari kuraka wakoze iriya ndirimbo. Ni kuraka wayikoze. Si kuraka wayikoze. Tumuhamagare se. None niba kuraka yarayikoze indirimbo Tumuhamagare. ikayitinga, Tumuhamagare. ni kuraka wayikoze, nanjye nkorera ya yindi. Ahubwo iyawe irya hiti kuko hari umusazi kuri Iryo kamera. ni ishyari. Oya, ntabwo ari ishyari, babonye ariko nta mushi w'ikigo ryubaho, ariko wowe ikigo Njye ndi gisiga kavukire. Ndabyemera. Umwana wa fresheri Nta bro. mushi w'ikigoryi. Nta mushi w'ikigo ryubaho ari nkanjye kugira ngo urabyemere, andikamo ngo G-Taff TV, urabona nk'ama TV nk'ijana. Bajyane. Ureba aragitose, uresanga ku macana n'ibihumbi. Bajyane. Nta bwenge afite. Ntabwo Urumva mfite- baramwiba. Njye ndi tete vide. Barakwiba. Les enfants. Ndanabifiringa kuri tete vide. Uzarinda utiteje imbere, uzamamara ariko uzakora. Iteje barasa n'iyambaye imyenda bamuhaye. Ntuzavuge Ni muri G-Taff. gutuma bino bintu bigenda ku murongo neza. Silvizo Tugiye guceceka twese. arasaba imyenda. Nayo ndi bumuhe. Cana. Nayo muha. Kandi afite uburenganzira Nayo bwo muha. kuyisaba. Neva Ayo neva. mwese. Reka reka. Ariko None se wowe ninde wakubwiye ngo wambure? Manibu, ukuri kw'ibi bintu ni uko nza mu kiganiro nyambaye. Ndi umujura, nayo nakwambara. Nyine wowe ninde wakubwiye ngo egukane imyenda? Umva, Dr. M namabashije, yarambwiye ngo G-Taff uremera ko mukorana video, ndamwana njyewe ibi bintu mwa.